Oji, kutavuga se bimeze bite? Mon bébé, are you good? Kunda akavumo se wangwiriyemo umuntu akareba ibyanjye tugasangira imashini. Mfitemo Mac man, mfitemo aka MacBook, urumva karuzuye, nta nubwo karaba low battery. Twagasangira ntaribi kabisa. Ko numva uri kure se wallahi? Iyi mashini ndayinywa njyenyine ra, numva byagoranye se. Ni ibisazi gusa, wazangeraho na ryari? Uri kure kabisa. Wapi wapi, biba byabaye magazi umusururu ntaribi nyine. Wowe ndikumva uri kure sha, sinzi ngo wazangeraho ryari kahise. Ko byasaba mu masaha ngaho 5, 4 gutyo. Ntaribi ntaribi ntaribi, sawa, turaza guhuza ntari ubwo urandabura ntabirenze ntaribi. Yo boss, bimeze bite? Bimeze bite bro? Kuri kureba nka mashini yabuze shagira, kuri kureba nabi wabaye iki boss? Nabuze imbogege bro. Utuyibura rero ngiye duturanye. Ntabwo ibyo bintu bibaho. Mbese phone yawe urayifite ubundi ahangaha? Oh, njye ndayifite, wowe uvuga nimba uri bunzwinge urucumi. Nanaguhamagaye ndakubura. Wa nyine wowe umva ikintu ngende ukubwiye. Wowe vuga ngo you have saved agacumi, ubundi ngiye mpite nyigushiturira. Mbese amafaranga yabaye ikibazo man. Yandika nimero nabyadanje ngiye mbikora, ngiye siko ndi umuhungu. Oya, ntabwo amafaranga. Ahubwo nanjye ntutsarandeba ukuntu wabyimbije agatuza, nabatuye umuhungu afite ikibazo. Mfitemo mashine bro yuzuye. Oh yes. Mashine ya Ahubwo ndi kumva w'imiriyo yakurenze ugiye. Mfite akamaka man, kumva. Kandi nshaka gasumba nari njyenyine. Ibintu nyine byabaye ibisazi nyine tu. Niyo mpamvu wakambije agahanga. Nabibonye ngituruka hariya nanjye namiraga ndi umuntu mukuru. Byabaye magaze bro. 078. Kaze nyiyandikire. Eshe yawe amazina ni Mukunzi tu. We noneho kumva iyo mboga igiye iminota ingahe njyewe ndaba nyikugejejeho, ubundi duhita ducira ingari bya danger. Ka message nyine. Nta bindi kubona Tubikurikirana nyine man. Ega nakubwiye guturana n'abakiriya bari gutyo. Saka ndurakoze cyane. Anyegereza ikiravamo kabisa. Boss. Oh, fase ikibazo ngize. Nagiye kureba ya iyo ndege yambwiye gira ngo saa 12 hari ikibazo se. Nkubita nimero yayo ntari ntari nkubita. Ngo nyine wowe icyo n'ubundi nashaka kukubwira sibyo. Ntago ari ngombwa nimero kuko ngiye namurangiye igipangu. Nese usutuye kuri iki cyuma tuguze? Atangiye kuzana amanyanga. Oya ntago ari amanyanga boss. Erega ngiye iyo nkubwiye ndi umurara hano mu karitsiye ntago nakubeshya. Okay. Ntaribi ntaribi. Nizere kubyizeye kandi ngiyewe ikindi ndi umwana mwiza nta muntu utanzi sibyo. Yo manye nuko ariko kwa kundi n'ubundi baba kubona akavuga ati kino gihungu nibiki, ndabona nge nta kibazo cyanjye musa nge ndi hasi. Ntaribi bro, ntaribi nyine wowe tu boss. Ese ngacomoke se? Gacomoke ntaribi. Ariko Anga boss agacumi nta nubwo ari naga. Ese niyo wakandikira wabiki? Kuba mwakoze imbere yacu. Nagukanda. Uzi ikintu bita gukanda? Boss kubera 10 wakanda umuntu se. Sunzi se. Oya ibintu byo gukanda rero utangiye kuzanamo nibwo ntari kubyumvisha. Oya comoka ntaribi icyo mpfa nuko nyine twumvikanye. Manzo mbwira ibyo gukanda nizere ko bivuyemo. Turabireba turabimenya bro, turabimenya. Wowe sibyo. Ngiye mu busanzwe nta kibazo cyanjye pe. Karamutse kanarimanganye twazashaka n'akandi boss. Erega bakindi kimana yabaremeye. None ira mashini ndayinywa njyenyine se wambaye. Mashini se. Wa na sister wawe wamuhamagara mara ukambwira nazamwe nta kibazo. Sister wanjye ni umudive. Ntago areba. Mashini bwa ntawe unoboyera. The telephone number you dialed is not available. Please try again later. Ay. Sikarantubureye. Ariko ye, urantuburira n'urusoni. Sha, nagukanda pe.